twongeye kubasuhuza shoti bakunzi ba BTN turabashuje mu izina rya Yesu Kristo amahoro y'Imana n'abane namwe ni Levera Pasteri Ernest Nyirindekwe urimo basuhuza mu kiganiro Umuruho Ntukuraho Umugisha Imana ibaho umugisha ku bantu mwese mudukurikiye beshi hirya no hino mukunda gukurikira iki kiganiro abakristo bitorero ryacu turavuze ngo Imana ibaho umugisha mwese muradukurikiye ba mwarimu ba Pastor Claude ba Mama Peace Imana ibaho umugisha abakozi Imana bagiye batandukanye mwese madame wanjye Agnes Mutegwaraba gubwa neza ndabizi ko iki kiganiro gikurikiye ndetse n'abantu twatangiranye amasengesho akomeye cyane meza cyane amasengesho y'imisirindwi yo guhindura ibintu abakurikiye iki kiganiro mwese mugubwe neza ba revera n'ambabazi ndabizi ko mudukurikiye muri iki kiganiro witeka bo umugisha ndetse n'izindi nshuti zacu zose mwese mugenda mudukunda muhabwa umugisha n'Imana turanezerewe cyane rero kubwa uyu munsi wa none ko twongeye kugaruka anga turi amahoro turashima Imana izina ry'Uwiteka Imana nyiringabo nirihabwa icyubahiro reka tubanze dusenga Imana ubundi tugaruke twinjira mu ijambo ry'Imana mana yo kwizerwa mana y'icyubahiro mana y'urukundo mana itegeka bikaba wavuga bigakomera uri ibyiringiro by'abizera uri Imana y'imbaraga shya utanga imbaraga aho abantu bazibuli ni wowe uhindura ibintu bigahinduka ni wowe usenya ibikuta ibintu byapfuye bikazuka haleluya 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 ni wowe ubasha gukingura imiryango yari kinze ndasengera umuntu wese tugiye gutangirana muri iki kiganiro yakire ukuboko kwawe gukora ibitangaza yakire imbaraga zawe zikora ibitangaza yakire kwera kwe gukora ibitangaza yakire ubudasabwe gukora ibitangaza yakire umucyo gukora ibitangaza yakire ubushobozi bwe gukora ibitangaza yakire amavuta yakora ibitangaza lota siki de sere do priveni sisi ya totai de konsere dro zeto ki de zala bene to privo la lansita umuntu wese waba urwaye ugiye kudukurikira mbaraga z'ijambo nizimukize umuntu wese waba ufite ikibazo icyo ari cyo cyose cyaba ikideni cyaba icy'ubuzima utarakira Kristo acyumva rino jambo yakira igisubizo mu ijambo ry'Imana hala duseta de breve latise ki desalara ngaho rero umwami Yesu ukora imirimo n'ibitangaza ubwoko bwawe bukubone babone imbaraga zawe ndetse babone kwera kwawe kugira ngo igitinyiro cyawe kimanuke kibane nabo urakoze kubikoreye kwibasha ndetse no kwesha icyubahiro ni mu izina rya Yesu amen Yesu umugisha koze Imana badukurikiye ba murenzi na ba Eric shuti zacu cyane tujya dukunda kujyana mu ngendo za gihanuze za Israel mugubwe neza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti reka munyemerere dusome ijambo ry'Imana turasoma igitabo cya Zaburi 123 Zaburi 123 umurongo wa 3 n'uwa 4 aravuze ngo Uwiteka utubabarire utubabarire kuko duhaze cyane igisuzuguriro imitima yacu yaze cyane kukobwa n'abaruhukira mu mahoro no gusuzugurwa n'abibone amen ndarisubiramo aravuze ngo Uwiteka utubabarire utubabarire kuko duhaze cyane igisuzuguriro imitima yacu yaze cyane kukobwa n'abaruhukira mu mahoro no gusuzugurwa n'abibone amen deka dusimbuke tugere mu gitabo cya Ezekiel igitabo cya Ezekiel Ezekiel twumve ikimana ishaka kuvugana natwe kuri uyu munsi Ezekiel igice cyawo ni cya 36 umurongo wawo ni wa 15
Ezekiyeli 3:16. Aravuze ngo sishaka kuzongera kukumva abanyamahanga bagutuka. Habe no gukozwa n'isoni nabo n'ubwoko bwawe nuzongera kubutsitaza ukundi ni ku mwami w'Iteka avuga amen. Imana ibahe umugisha. Aya magambo tugiye kuganiraho uyu munsi wa none ndashaka guhanurira ubuzima bwawe kandi nkoresheje ijambo ry'Imana. Wowe uyu bundi najyaga nza nk'abigisha ariko no munsi sinje kwigisha. Uyu munsi ndashaka kuvugana n'ikibazo ufite. Uno munsi ndashaka kuvugana n'umudayimoni urimo kugendaho. Uyu munsi ari imbaraga shaka kwirukana mu buzima bwawe. Uyu munsi ari umwuka ashaka kuguhunga. Nkuza ni ijambo rivuga ngo ibintu warambiwe n'Uwiteka yabirambiwe. Ndongera subiremo. Ibintu wahaze n'Uwiteka yari hasi. Ibintu wirukanye mu buzima bwawe n'Imana igiye kubyirukana. Ibyo warambiwe n'Uwiteka yabirambiwe. Ibyo wahaze n'Uwiteka yabihaze. Ibyo udashaka n'Imana nibishaka. Ibyo wirukanye n'Imana yabyirukanye. Ibyo udagishaka n'Imana nibishaka. Ndagira ngo unyemerere kano kanya ugire icyifuzo. Icyifuzo ugiye kugira ibintu urambirwa mu buzima bwawe. Noneho numara kubirambirwa turaza gukora ikintu kimeze nko kubisunika. Tubikure mu buzima bwawe tubyirukane mu izina rya Yesu. Ibintu warambiwe n'Uwiteka yabirambiwe. Zaburi 123 umurongo wa 3 n'uwa 4 haravuze ngo aba ni bene kora basengaga. Baravuze ngo Uwiteka utubabarire utubabarire utubabarire. Kuko duwaze cyane igisuzuguriro. Wumvise ijambo duwaze. Duwaze igisuzuguriro. Hari igisuzuguriro cy'ubukene, hari igisuzuguriro cy'amadeni, hari igisuzuguriro cyo guterezwa cyamunara, hari igisuzuguriro cyo gukora agahembwa abandi, hari igisuzuguriro. Umva, buri muntu wese agira igisuzuguriro kandi buri muryango wose ugira igisuzuguriro cyawo. Wowe urimo nkurikira igisuzuguriro cyawe ni wowe ukizi. Ikiri mu Rwanda nacyo ni wowe ukizi. Icy'abademoni hari igisuzuguriro cyo kutabyara, hari igisuzuguriro cyo cy'uburwayi. Umva, icyo cyose ni igisuzuguriro. Ariko ndagira ngo unyemerere wize. Ibintu giye kurambirwa iri joro n'Imana igiye kubirambirwa. Ibintu giye kwirukana ukabisohora mu buzima bwawe ukavuga ngo ibi bintu dore igiye bimariyeho, dore igiye bingendeyeho, dore igiye binyirukanyeho, ukavuga ngo ibi bintu ndabyirukanye. Nkurayo ukuri n'Uwiteka arabyirukana. Ibintu giye kwirukana mu buzima bwawe n'Imana irabyirukana. Ibintu giye gukura mu buzima bwawe n'Imana nizongera. Nabwo isongera umva n'Imana nizongera kuza ngo ibibone. Ibyo ugiye kwirukana n'Imana igiye kubyirukana. Ndagira ngo unyemerere wizere. Ezekiyeli 3:16. Haravuze ngo sishaka kuzongera kumva abanyamahanga bagutuka. Habe no gukozwa n'isoni nabo. Ndetse n'ubwoko bwawe nuzongera kubutsitaza ukundi. Niko Bibiliya yivuze. Abo watsitaje ni babandi. Ni babandi wasabye amafaranga y'amashuri, ni babandi wasabye amatike, ni babandi wasabye amacumbi, ni babandi wasabye muvuga ngo cyamunari nanzengereje nimufashe. Abo bose warabatsitaje. Ntabwo uzongera kubatsitaza. Ndanurira ubuzima bwawe. Ndanurira ubuzima bwawe. Ntabwo uzongera kubatsitaza. Ibyo biraje birangire. Abo watsitaje warabatsitaje. Nawe undi uzongera gutsitaza. Ndagira ngo nkubwire ngo birarangiye. Nawe uzongera gutsitaza. Ibyo warambiwe n'Uwiteka aje kubirambirwa. Ibyo wahaze n'Imana yaje kubihaga. Ibyo wirukanye n'Imana yabyirukanye. Ibyo utagishaka mu buzima bwawe n'Imana nibishaka. Ibyo utagikeneye kumva mu matwi yawe nabyo uzongera kumva. Mana yacu ni yabwe icyubahiro. Dore ibintu bigera muri bine ushobora gukoresha kugira ngo igisuzuguro kikuveho. Niba ufite urupapuro byandike ibintu bine ushobora gukoresha kugira igisuzuguro kikuveho. Cyaba icyo mu muryango, cyaba icyo muri famiye, cyaba icyo mu nshuti. Kavuga ngo genda ashaka kwirukana igisuzuguriro. Kavuga ati genda kirukanye. Singishaka.
Imana ikavuga ngo ibi bintu no muntu yirukanye koko yabirambiwe nange reka mbirambirwe. Yabirambiwe reka nange mbirambirwe. Yabihaze reka nange mbihage. Igi utarahaga n'Imana nizigera ibihaga. Icyambere nukugomba kubanza kukimenyaho. Ikintu utari wimenyaho n'ikijya kikuvaho. Ntabwo ushobora kwirukana icyo utazi. Ugomba kubanza ukamenya icyo gisuzuguriro, ukamenya inkomoko yacyo, ndetse ukanamenya ari ibyo abantu bakikubona ariko utakizi. Ikintu umuntu atazi nta nicyo kijya kimutwara. Uzarebe niyo abantu bakuvuga utarabimenye nacyo bijya bigutwara. Ugomba kubanza kumenya ko bakuvuga. Eti amagambo aranzengereje. Ubusa turirukana igisuzugurirukana icyo utazi. Banza umenye ko gifite gusa. Ubundi nkwereka intwaro zigiye kugikubita. Haleluya. ngo umuntu wese wavuzwe nibwo abasha kumenya uko agomba gusenga no kwikirukana. Uwanzwe akabimenya. Ibyo babikoze n'ubimenye. Nta n'ikibazo nafite no wamvugana nabo nta kibazo ufite. Ariko ndagira ngo ngubwire wewe wamaze kubyimenyaho niwe tugiye kuvugana nawe. Ndashaka kukubwira ibintu ugiye gukubitisha. Mbere ya byose banza ukimenyeho. Kimenyeho ko gihari. Numara kumenya ko gihari nacyo kiraza guhunga. Igisuzuguriro. Banza umenye ko gifite. Umugore witwa Ana yashakanye n'umugabo witwa Elukana. Neza arabimenya ko afite igisuzuguriro cyo kutabyara. Barangije bamuzanira nk'umusimbura nka Penina. Penina yaje ari umugore wa kabiri. Ariko mu kuba Penina yaje ari umugore wa kabiri, yaraje Ana nibamwirukanye. Ariko nubundi iyo umuntu akuza nawe nk'akuri umugore wa kabiri, nubundi ntacyo aba guhisha. Burya nubundi aba yakubwiye. Amuzana umugore wa kabiri. Mugore wa kabiri Penina aravuga ngo igitumye abanza nawe umugore wa kabiri ni ukubera iki gisuzuguriro cy'ubugumba kindiho. Aravuga ngo nago nzatongana nawe, sinzasakuza nawe, ariko hari ikintu kimwe nzakora aricyo ngiye kukubwira. Intambwe ya mbere yo kuva mu gisuzuguriro no kukimenyaho. Ibintu byose wamaze kwimenyaho, ubukene wamaze kwimenyaho, ubusiribateri wamaze kwimenyaho, ubushomeri wamaze kwimenyaho, ikibazo wamaze kwimenyaho, iwanyu nawe ushaka niyashatse nirukomera, niyo rukomera urakena. Ibi byose ni ibintu bigenda bigira. Buri muryango wose ugira igisuzuguriro cyawo. Wowe rero wamaze kwimenyaho iki gisuzuguriro, iyo ni intambwe ya mbere kukimenyaho. Intambwe ya kabiri yo kukivamo rero, iya mbere ni ukukimenyaho. Udapfa kwirukana gutyo gusa ukirukana nta ntego. Ati nanjye ndakirukanye, uragifite se? Ntagihari. Abakirukana ni abagifite. Ni ababyiziho ko gihari. Abazi ko igisuzuguro gihari. Tugiye gufatikanya tukirukane. Intambwe ya kabiri ni uguhaguruka. Ugatera intambwe ugahaguruka. Gutera intambwe. Yakobo yaravuze kabiri 14. Aravuga ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Igihe cyose nuvuga ngo wizera, nubigaragarisha imirimo, uko kwizera kuba gupfuye naguhari. Kwizera kwawe kuba gupfuye. Ndize pastor, ndakirukanye nagari upfa kwirukana. Niyo mpamvu nkuza neza ino nambwe. Ndakirukanye mu izina rya Yesu. Pastor, ndakirukanye oya nago kigenda. Nabwo igisuzuguro kirukanira kwa Penina. Nabwo kirukanira mu rugo kwa Penina. Arawusabwa guhaguruka ukakirukanira. Bibiliya ivuga ngo Ana kikimenya kagifite ngo atere intambwe, ngo arahaguruka ajya gusenga mu gihe abandi bari bavuyeyo, warangije yisubizayo. Arahaguruka azamuka umusozi witwa Ishiro.
gutera intambwe ugaguruka ukavuga ngo jyewe nanza kino gisuzuguriro ukirukanga ubwo ndimo ndanakwigisha kwizera ukavuga ngo agenda ahagurutse iki gisuzuguro ndakirambiwe nubwo ejo bundi nabikoze byarangiza bikanga ariko ngiye kongera ngerageza ejo byaranze ariko no munsi nibiri bwange ejo bundi hashize byaranze ariko iki kiciro nago biri bwange nagaribwo bwa mbere ana yaragishira ariho mujya mugera bamwe na bamwe mugayinyura ijambo ry'Imana nabwo aribwo bwa mbere ana yaragishira ishiro yarasanzwe ajyayo ariko ari ukuntu umuntu arambirwa akavuga ngo byanga bikunda abantu bose bagishiro bagiye basubizwa abantu bagishiro kuko ariho ari intebe ari isanduku y'isezerano yabaga ari no bagabaniye igihugu byanga bikunda ningera ishiro nanjye ndakira umugabane wanjye na umva gutera intambwe ugahaguruka byuka mu gitondo ufata diplome yawe uvuga ngo iki gisuzuguro ndakirambiwe injira kano kanya kuri internet ureba ahantu bashyize amapiganwa y'akazi ugenda upiganwe nawe ubone isoko ubona akazi ugenda ute pause uvuge ngo jye nahagurutse shingiye ku ijambo umuntu w'Imana avuze ejo usange mama sengesho dosi uyishyizeho urebe ko telefone bataguhamagara rambirwa igisuzuguriro fite abana b'abakobwa bari bari mu rusengero ndabarenda ndavuga mwa bakobwa kugira ngo iki gisuzuguriro kibaveho narabyutse mu gitondo ari mu masengesho nkanga tuba dufite ejo ndavuga ni mpfukame mbahesha umugisha murabyiyiziho ko imyaka irimo igenda ati cyane pastor ndashaka ko mujya gurira n'ahantu mugomba gurira n'abagabo mu izina rya Yesu ndabasengera ndavuga ngo buri wese nagenda ajye kwigera agatimba agende yigere baragenda barigera bigera amatimba bandi bigera amakostime ndavuga ni mugaruke mwizeye twizeye murumva mu mutwe byajemo cyane ubu bigaragara yuko none ubu ngubu nuwaza mushobora kumwereka ko mufite gahunda shuti uwo mwaka habayemo ikintu cyitwa makwe kwizera kwabo kwari kwazamutse ijambo manura ku buzima bwawe mbasaba ko rijyana n'ibimenyetso n'ibihamya ninguhanurira ugakomeza huri nujye kugerageza ngo wize ngo utere intambwe ni ukuri kwihoraho nzahanura akazi ariko ntabwo uzakabona nawe ukuzi ukeneye kujya kuri bose babireba bakabona ko wavamo umukozi mwiza ujye gusaba akazi ukomanga uvuge ngo agenzi gukora ibi ibintu warambiwe n'Uwiteka birambiwe mwaka umwe jye nararambiwe ndavuga ngo ndambiwe ubusiri batere ndavuga ndakurambiwe ndashaka urugo ndasenga ndavuga ngo narasenze harageze ko amasengesho akora ndahaguruka ndavuga ngo ngiye gutangira gushaka umukobwa ngomba kubana na uwo mwaka nagurutse mu kwa mbere sinamubona mu kwa kabiri sinamubona mu kwa gatatu sinamubona mu kwa kane sinamubona mu kwa gatanu sinamubona bigeze mu kwa gatanu ku itariki esheshatu kandi ubukwe bwagombaga kuba uwo mwaka nta n'umugeni nari mfite nari nizeye ndavuga ni uyu mwaka ubukwe mukobwa nyimubona sinamubwiye ibintu byinshi navuze buse umuntu wihaye intego y'uyu mwaka Imana ikunda intego shuti intego wihaye yo guhaguruka Imana irayishyigikira intego wihaye intego muri wowe ndavuga ni uyu mwaka ngomba gushaka umukobwa mubona mu kwa gatanu ufite ariki esheshatu ndamwegera ndamubwira mukobwa kuko ntabwo nari kuzana biriya mujye kunyuza hirya ndacyamwiga iminsi yari yanjyanye ndacyamwiga ndacyamutekerezaho ndacyareba niba byagira ese oya nta mwanya nari mfite nari nahagurukanye intego naramubonye numva ndamukunze ndasenga numva umutima wanjye urahamanya yuko umukobwa yambera umudamu ndamubona pe mbona rwose bimwe twifuza byose arabyujuje maze kumana ndavuga ni n'uyu ndamuhamagara turicara ndamwe umukobwa ndagukunda wanyemerera tukabana ndamwibwira wese ndavuga wanyemerera
Icyo akagiye kubaza irya nakikubwiye. Nahangana bindi uyu mwaka ndashaka gukora ubukwe. Hari mu kwezi kwa gatanu ku itariki esheshatu. Mukobwa arabireba kuko jyewe nene narasenze. Iyo usenga uhagaze neza wagurukanye intego. Imana ishyira umuntu wanye n'ibyifuzo ufite mu nzira. Kushyira ibintu ku murongo, ibitekerezo byawe ukabikura mu kavuyo. Ukareba ko Imana idakorana nawe. Nari namaze kubikura mu kavuyo ibitekerezo byanjye. Ndavuga n'uyu mwaka ngomba gushaka narambiwe. Ubwo bwari bupfuye kangahe? Nibwahoraga bupfa bupfa bupfa. Ko nabonaga bingwirira nanjye ubwanjye sinarimbirimo. Ndagiye ngubwira ibyapfuye byarapfuye n'abindi bizongera gupfa. Ibyanze byaranze n'abindi bizongera kwanga. Ibyananiranye byarananiranye n'abindi bizongera kunanirana. Ndahanurira nakubwiye ko naje guhanura. Ndashaka guhanurira ubuzima bwawe. Ndashaka guhanurira ibitekerezo byawe. Ndashaka guhanurira gato yawe. Haleluya! Ndashaka kuguhanurira. Ubuzima bwe ndashaka kubuhanurira. Waba unkurikiye online, waba uri muri Amerika, waba uri muri Canada, waba uri Europe, aho waba uri hose, mu izina rya Yesu, waba uri hano mu mujyi wa Kigali, waba uri mu Mutara, waba uri Butare, waba uri hehe, mu izina rya Yesu Kristo, ibintu ugiye kurambirwa n'Imana igiye kubirambirwa, utangire wandike wihe intego, uvuge ngo intego yanjye y'umwaka niyi, ngomba kugera kuri ibi bintu, ndahesha umugisha ibitekerezo byawe, ndahesha umugisha ibyo ugiye kugeraho, ndahesha umugisha ibyo ugiye kwandika, ndahesha umugisha ibitekerezo byawe, ibintu byose biraza gukunda mu izina rya Yesu. Ndahagara ndavuga ngo uyu mwaka ngomba gushaka. Mukobwa nyibimubwira ambwira ati Pastor Ernest, nari evangelist, nari naraba pastor, ntabwo nari umupastor, nari umuvugabutumwa. Arambwira ati mukozi w'Imana, ni kuva nabaho sindabona umuntu uzambwiza ukuri. Byose buri kanaka ariko kose umbwije ukuri ni ukuri kw'Imana. Nkorera Yesu w'umunyakuri, nanjye ngomba kukubwiza ukuri. Nkorera Imana y'inyakuri. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo. Bamwe mujya mugenda munabeshya, niyo mpamvu byanga bigapfa. Niba ufashe intego ukaba wishyizemo Yesu, reka gushyiramo ibinyoma. Kubeshya ugaragaza ibyo udafite, mubwiza ukuri kose gushoboka. Ukuri Bibiliya avuga ngo nimumenye ukuri, ukuri kuzaba batura. Namubwije ukuri ndavuga ngo nkundira icyo. Ibyo nafite nabyo namubwiye, ibyo afite narabimubwiye. Uretse ko nani ibyo nari fite Kristo. Ndayimubwira arande barambwira ngo Rene, hejuru kuri umbwiye nta kindi nkeneye kumenya. Ibyo usabye ndabikwemereye. Ntabwo nigeze mvuga ngo ubuse birabaye byahise biba. Ndamubwira nti niba ubyemerera ubukwe ni muri uyu mwaka. Ati icyo cyo nabyemeye ariko nzaguha igisubizo. Ndavuga niba ubona utari muri uyu mwaka genda mu minsi irindwi ube washubije. Mu minsi irindwi yari yashubije arambwira ngo nabyemeye. Uyu mwaka genda ubitegure. Ubwo ugiye kumbaza ngo nari nicaranye angahe? Nari nicaranye intego. Nari mfite intego. Ye nari mfite intego mu mutima. Nani imyaka. Mu kwezi kwa gatanu tubana mu kwa cumi n'abiri. Kwezi kwa cumi n'abiri mariage yarabaye ubukwe buraba. Hey, turabyaye dufite abana, tubanye neza. Turishimye urugo rwacu tuguwe neza cyane. Byatewe n'iki rero n'intego. Umwaka urashira nta ntego, undi ukaza nta ntego. Nawe ujye utangira intego zigapfa. Ejo ndaguhamagara uze ngusengere. Uwo ni umugisha Imana yamaye wo gusengera abantu batakaza intumbero. Ukaba ufite intego ukavuga ngo uyu mwaka ndashaka kugera kuri ibi, bikarangirana na kimwe cya kanga ugezeho. Ndashaka kugusengera ibitekerezo bye bigende bigira umurongo. Dayimoni areke kukwiba, areke kukunyaga. Ibintu warambiwe n'Uwiteka birambiwe. Ubwo se urumva uwo mwaka ubukwe butarabaye? Ubwo se nina butangiye ufite fiasi? Sinamubonye abura amezi atandatu. N'iminsi ingahe? 24 kugira ngo umwaka urangire. Nibwabaye se? None we n'uwo mumaranye imyaka ine byaranze, birangiye agusezeye. N'uwo mumaranye itatu byaranze, birangiye agusezeye. Ubwo se uri mu biki?
Uyu ni umwuka tugomba kwirukana shuti yanjye. Uyu ni umwuka tugomba gusenya. Uyu ni umwuka tugomba gutesha agaciro. Uyu ni umwuka tugomba gukubita. Uyu ni umwuka tugomba kwirukana. Ndagusaba gutera intambwe. Ubwo bugamya nabo abana benshi ndabasengera mu rusengero. Ubu bafite ingo zabo baguwe neza bakoze amariage. Haje ndabasezeranya. Mbahesha umugisha. Bameze neza bararyohewe. Iki ni ikintu ugomba kugira intego. Gatera intambwe ugahaguruka. By'abandi batinyoka bikora. Ugira ibintu wishyiramo nawe ubwawe. Uvuge ngo ibingi nzabishobora. Nubona ko utazabishobora n'uzabishobora. Ariko nubona uzabishobora. Uratera intambwe imwe. Imana iratera mirongo urwenda n'urwenda kwegera. Genda kuremera ikintu cyitwa icyizere muri wowe. Birambirwa Imana izi gushyigikira. Utera intambwe uhaguruka. Fata ayo mafaranga y'ibihumbi ijana warebaga. Wenda urimo urabona ari makeya. Ugenda utangira ikintu gito. Urebe ukuntu kigiye kuzamuka. Ntabwo uri butangira gucuruza muri miliyoni. Nawe ufite. Miliyoni cumi nazo ufite. Uzarinda uzamukwereye ku bihumbi ijana. Imana Bibiliya avuga Zaburi ya mbere. Ngo icyo azakora cyose kizamubera cyiza. Imana izagenda ikuzamura. Ejo ndi tuzasanga wabaye umuherwe. Byagenze bitese. Wateye intambwe urambirwa igisuzuguro cy'ubushomeri. Ndashaka gupanura ibitekerezo byawe byaguke. Aguka mu bitekerezo. Ubone kuri bo bishobore. Haleluya. Urahera ho nyine uri. Utera intambwe. Ana ravuga tumva mana. Ubwo amaguru nagize igisuzuguro cy'urubyaro. Ariko icy'amaguru amaguru ndayafite. Ana arahaguruka. Aravuga ngo mvuye ho nasuzuguriwe. Tera intambwe uva ahantu wasuzuguriwe. Winjira ahantu abandi bubahiwe. Ahantu abantu abandi bakwiye kubahwa. Nawe hagera ahantu nta gisuzuguriro kihari. Mu nzu y'Imana ni wo hantu wonyine ho kubahwa. Abandi bubahiwe. Nawe ugomba kubahirwa. Abandi bakuye ubuzima. Nawe ugomba kwakura ubuzima. Abandi bakuye imibereho. Nawe ugomba kwakura imibereho. Ana arahaguruka. Azamuka ahantu bita ishiro agitera intambwe akigenda mu mutima watangira guhiga umuhigo peresita koserereba aravuga ati Mana nasize peni na ngiye ishiro Abisiraheli bagabaniye igihugu ndazamutse nureba umubabaro w'umuja wawe. Gitabo cya mbere cya Samweli 1:11. Nureba umubabaro w'umuja wawe. Nunyibagirwe. Ukanyibuka. Ukama umwana w'umuhungu. Nzamugutura. Aba umukozi wawe. Azabe mu nzu yawe iteka. Urumva yateye intambwe. Aya magambo ntabwo ari bo yayigira impande ya Penina. Yagombaga kuva impande ya Penina akagirana bwirira Imana biravuga ngo atera intambwe agereho bita ishiro akiyakandagira asanga umutambyi tosikitalabone kiyasindebo tera intambwe cya gatatu kigukuraho igisuzuguriro ma ntambwe ya gatatu no guhura n'umuntu Imana yasize. Umuntu Imana yasize amavuta. Murongo wa 17 igitabo cya mbere cya Samweli. Reka amasome. Icyo cyumve. N'amahame y'ubwami bw'Imana. Guhura n'umuntu Imana yasize amavuta. Gisuzuguro kiriruka kigahunga. Gitabo cya mbere cya Samweli. Igice cya mbere. Murongo wa 11. Bibaye ngombwa ko amasoma. Umurongo wa 11 mvuko wavuga reka tuwasome. Umurongo wa 11 yaravuze ngo Samweli wa mbere 1:11 haravuze ngo ahiga umuhigo.
ahiga umuhigo aravuga ati nyagasani nyiringabo nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka nunyibagirwe ukama umwana w'umuhungu nzamutura uwiteka abuwe iminsi yose yo kubaho kwe amena. Umva umurongo wa 17 umva uko avuze tugeze ku cya gatatu kitwa guhura n'umuntu Imana yimikishije amavuta umuntu Imana yasize amavuta guhura n'umutambyi mutambyi shuti yanjye guhura n'umutambyi murongo wa 17 umva uko avuze Samweli wa mbere 1:17 aravuze ngo maze Eli aramusubiza ati genda mahoro Imana ya Isiraheli iguha ibyo wayisabye amena haleluya Imana ya Isiraheli iguha ibyo wayisabye amena Eli ni muntu ki Eli ni umutambyi Eli ni muntu ki ni umuntu Imana yimikishije amavuta Eli ni umutambyi ubuzima bwawe bukeneye guhura n'umutambyi igisuzuguro kikakuvaho iyi ni bibiliya ngo hayi umuntu Imana yimikishije amavuta akurambure ibiganza waba urwaye Yakobo 5:14 haravuga ngo mbese urarwaye nimuhamagara abakuru b'itorero babasengere babasize amavuta ejo ndaba ndi mu iteraniro ndashaka guhura n'abantu bafite ibibazo nk'ibyo ndashaka kubasengera ndashaka dufatikanya tugahamagara n'Imana mwatura amagambo y'umugisha ku buzima bwawe Imana yadusigiye guhesha umugisha Imana yadusigiye guhesha abantu umugisha na kindi umugisha haraba Imana yabisigiye mbese urarwaye muhamagara abakuru b'itorero babasiga amavuta mu izina ry'umwami Yesu ntabwo ari umuntu wese usiga amavuta ntabwo ari umuntu wese usiga umuntu usiga n'uwarisigiwe ejo ndashaka kuvugana n'ubuzima bwawe niba hari ibintu warambiwe mu gitondo ku kimirongo turaba turi mu rusengero saa tatu turi mu masengesho yo guhindura ibintu ni ibintu turimo turasengera muri Esteri igice cya 9 kivuga ngo mu ijoro abanzi b'Abayuda bibwiraga ko bagiye kubagiraho ububasha ngo ariko birahinduka Abayuda baba aribo bagira ububasha ku banzi babo ni igiki gihindura ibintu Abayuda barasenze birahinduka ayo niyo masengesho turimo ha mu gitondejo saa tatu aho Kimironko imbere ya Simba iyo etaje irebana na sitasiyo y'umuhondo aho Nyirangarama akorera urebe inyuma mu gikari cyayo saa tatu za mu gitondo turaba duhari kugira ngo muze duhamagara n'Imana tumenye ibi bintu byanyu byapfiriye ibi bintu byanyu byangiye hehe ibi bintu byanyu ni Yesu Satani yabyiciye ibintu byanyu ni Yesu Satani yabizirikiye urubyaro rwawe rwazirikiwe hehe guhura n'umuntu Imana yasize amavuta eriwe yari yagize ngari wenda yasinze apfa kuba yarasizwe haleluya arangije aramubwira ngo mugore genda moro Imana ya Isiraheli guhe cyo wayisabye umva umurongo wa 27 anagarutse noneho uyu si wabundi wagiye asaba umwana uyu si wabundi wagiye asaba umwana uyu si wabundi wagiye ababaye uyu si wabundi wagiye akomerewe uyu si wabundi wagiye afite ibibazo uyu si wabundi wagiye ufite agahinda uyu si wabundi wagiye ufite igikomere cyo mu mutima umva ibyamubayeho seka ya deretaye la kosere ndosa kaya labani salala umurongo wa 27 ha umva uko avuze aravuze ngo uyu mwana niwe nasabye tose keta kalalala kandi uwiteka yamaye icyo namusabye
umva umva 27 27 aravuze ngo uyu mwana niwe nasabye kandi uwiteka yama icyo namusabye 17 aravuze ngo iki 17 aravuze ngo maze era aramusubiza ati genda moro imana yayisere gwicyo wayisabye none agarutse muri 27 ashima imana ubwo nago byumva gura numu imamfu mwega murajya gura ngo ye nguriya baramwemerekeje ibyo bagukomerekeje gese ibyo nitayo jewe ndareba imana ya uri mureba ngo nago mbyumva abantu bose murabafata mukabashyira mu gatebo kamwe ngo nuko nuko ndaguhamagara wowe ufite ikibazo cyawe ejo de uze dusenga imana mu mavuta imana yasize nasizwe n'imana namara gusigwa n'abakuru abashumba batambye nabo babisigiwe bakaza bakamesha uwo mugisha guhura n'umuntu imana yasize iki amavuta ubuzima bwe burahinduka igisuzugo kikakuvaho ureba umugabo witwa Elisha wari ufite ino migabane ibiri profete Elisha umuhanuzi gitabo cya kabiri cy'abami ibice bitanu usome urebe hari hari umugabo wari ufite igisuzuguriro muri Siriya ntabwo cyari bukire yagombaga gutera intambwe akava Siriya akajya muri Isiraheli atageze Samariya n'amana ibibembe bye ntibyari gukira kugira ngo kiriya kibembe kiveho yagombaga gutera intambwe akajya i Samariya agahura n'umuntu imana yasinze amavuta Bibiliya iravuga ngo atera intambwe arahaguruka ngo aragenda ahura na Elisha aramubwira ngo genda wibire muri Yorodani 7 wabyumvise wibire 7 nibwo iki kibembe cyawe kiri buveho Elisha ati karabaye byose byaje namaniti karabaye byose byaje bite genda wibire muri Yorodani 7 nta kindi tuvugana wowe wateye intambwe waje nabindi tuvugana genda wowe wibire muri Yorodani 7 ibibembe byawe birakira ibembe birakira biravuga ngo atera intambwe aragenda ibira muri Yorodani 6 ntiyakira agezemo 7 ngo yavuye mu mubiri we wabaye nk'uruhinja byagenze bite yateye intambwe araza nigeze mbaho ubuhamya bw'umudamu umwe waje mu giterane ahantu twari turi mu bubirigi araza aza yizereye abana be aza yizeye aravuga ati jye ndize aza yizeye araguruka ava mu mujyi witwa Ottawa ahagurukana n'umugabo we n'umuprofete agiye kuzaza hano mu Rwanda azaza hano ashaka kuzaza kudusura ntabwo u Rwanda ruzi nararugeramo ariko aradukunda nk'abanyarwanda n'abantu beza cyane ya twahuriye mu giterane tumaze guhuriramo inshuro zigera muri 2 duhurira mu giterane nawe yaje mu giterane na madamu wiwe bana abagabo bakuze duhura bafite icyifuzo twe turimo dusenga bavuga ati mukozi w'Imana na wibohora umuntu wese abohorwa n'undi turicara tuvuye mu giterane turagenda tujyana bita Rebecca tugeze Rebecca turicara turaganira mu gihe tukiganira aranganiza mbwa pastor ntabwo nari nabishuriwe nabyo nari nabo yaranganirije nk'uko Ana yaganirije Eli mbwa pastor mfite abana banjye bamaranye imyaka 7 n'urubyaro bafite byaranze ariko nzi neza twahuye n'abakozi b'Imana benshi hano muri iki giterane ariko twumvise umwuka wera tuyobora ngo tuze guhura nawe hano turagenda duhurira mu nzu imwe y'umuntu na nago twari turi no kuri hoteli twari twayivuyeho hari hoteli bari bacumbitsemo i Bruxelles baraza duhurira hano bita Rebecca mu rugo rw'umuntu twari twagiye tugiye gusura turangije turagenda araza akimara kuza turasenga tukimara gusenga mushyiraho ibiganza namaza wizereye abana baye ko bagomba kubyara ati ndabizereye mbona kwizera kwe yamara maje
ndabyibuka nti sinakera nejo mu ndi harimo igikombe cy'isi kirimo kibera mu Burusiya hagari kera mushyiraho ibiganza turasenga numva Imana irambwiye ngo ni mwatura amagambo mubwire ngo umwaka utanga iki gihe muzongera guhura ari mu mashimwe y'umwana yuko babyaye yabonye umwuzukuru nyuma y'imyaka irindwi shyiraho ibiganza ndasenga ndatura nk'umutambyi numva nawe yari yateye intambwe ava Canada aremera arategaza mu Bubiligi turasenga igitangaza kiraba ejo mundi twe turi kumwe mu kwezi kwa karindwi mu matariki nk'atanu dushoje igiterane hambwira ati ubupasta ubu tuvugana umwana wanjye ari kubise nabwo ni umura nacyabaho nacyaba kuko nagombaga kuzana Rwandeya nijoro ndamubwira ni ndatashye ariko ndajya kugira muri Afrika umwana we yamaze kubyara kuko ni Imana yari yarabivuze nabaye nyigera kuri ya potiyani wati Kanombe ngiye kubana mbona nyandikiye message nyandikiye message hati ubu tuvugana twabyaye umwana w'umuhungu twamwise izina Zekariya ibyo biba birabaye guhura n'umuntu Imana yimikishije amavuta ubuzima bwe burahinduka Imana yacu ni yabwo icyubahiro haleluya haleluya iminota yarangiye nari ngiye kukubwira icya gatatu icya kane gishobora gutuma igisuzuguro gihunga ndeka nkurarike rero mu gitondo urahamagara kuri izo nimero ngiye kwakira nibuze abantu nka babiri bashobora kumpamagara ku murongo wa telefone abantu nka babiri bonyine ushobora kumpamagara ngo ku murongo wa telefone mu gitondo naho ngo kimironko turaba turi kumwe n'abakozi b'Imana biraba bimeze neza cyane uwiteka araba ari kumwe natwe uzane igisuzuguro icyo ari cyo cyose ryaba ari deni riremereye nta mwanya mbonye wo kugwa kubuhamya bw'abantu nabonye Imana yagisubiza nashakaga kuza guhagurukana intego gusa reka nitabe uyu muntu allo oui uraho neza witwa nduherereye ndi hano I Muhanga nawe hari igisuzuguriro ufite igisuzuguriro nange kiriho cy'ubukene yego igisuzuguriro cy'uko nacuruzaga ndahomba burundu warahombye izi ni karande ziba zirimo zigenda zigukurikira imigani 10:22 haravuga ngo umugisha uwiteka haravuga ngo umugisha uwiteka atanga uzana ubukire na mubabaro yongeraho urabyumva ubwo rero ibingibi ndimo nkubwira ndakubwiza ukuri uhaguruke mu gitondo wemere utege nkubwiye abantu bagiye batega bakaza uze twifatikanye mu masengesho dusenga Imana duhamagara Imana dukubitwa mwuka dusenye izo mbaraga nawe ugende ugire ubuzima cirukane mu izina rya Yesu twakiriye Yesu nago kwakira Yesu ari ugukena alo yego witwa nduherereye alo yego ahimbazwe Yesu witwa nduherereye alo Yesu ashimwe witwa nduherereye he nawe hari igisuzuguriro ufite e
Ejo uzaze dusenge ibi byose Imana irabirangiza ibyo kutumvikana ibyo by'amakimbirane. Uze kumuzana uze kumwizerera cyane ibona bishobora umuzane. Allo. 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 Yego. Yesa shimwe. Allo. Allo. Yesa shimwe cyane. Yesa shimwe cyane. Witwa nduherere. Wi. Wi. Amen. Witwa nduherere. Urashaka ko tugusengera? Allo? Ahimbazwe Yesu witwa nduherere he? Witwa Corina Mereere hano ahitwa kwa mutwe. Anyaja musengere Imana ndo mukozo w'imyaka 33. Kigeze zuguye cyo kudashaka. Oh bo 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 bo. Uwo ni umuzimu dukubita kiruka. Uze mu gitondo. Yesu aguha umugisha. Amena. Hello. Amakuru ni meza witwa nduherere. Hello. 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 Wiriwe neza. Uraho ninde tuvugana? Odeta. Odeta tugufasha iki? Ndasara ko muzansengera ikibazo cyo kuva imyuna nabona birantunguye. Wagiye kwa muganga bakubwiye ikibazo ufite? Barambwiye bambwira ngo ninge nk'amazi cyane ariko ndabimwona ntacyo bitwara. Tuzagusengera niba muganga yarakubwiye ko uzajya unywa amazi ikomeza ukurikiza ibyo yakubwiye. Uzaze tugusengere n'izi bari indwara ziva ku badayimoni nazo tuzazerukana. Ibyo byose tuzababwira Bibiliya iki bivugaho. Yesu aguha umugisha. Allo. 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 Uraho ninde tuvugana? Ninde tuvugana? Yesu abaho umugisha. Yesu abaho umugisha abantu mwese mwadutefonye. Ndabona amasaha yamaze kugenda. Reka munyemerere. Abandi turaza kuza kubonana mu gitondo. Abandi muramamagara mvuye hano muri studio mukomeze mu mamagara kuri zo nimero. Ni mu gitondo saa 3 kimironko. Aho imande ya kie yetaje rebana na Simba supermarket ya Kimironko. Simba Kimironko ngira ngo buri muntu wese arahazi. Naho ngaho uhagaze kuri station imbere ya gare urareba naho ngaho ni afunga imbere ya Loste. Imana ibaho umugisha mu gitondo turi kumwe turaza kuza kubayobora abantu bakeneye kubana natwe. Yesu rero abaho umugisha naha mu gitondo isata tuza mu gitondo muze dusengana Imana n'umuntu wese ufite ibyo yarambiwe n'ibyo yahaze. Turaza gufata umwanya ukomeye cyane wo koza kubasengera. Uri Imana y'imbaraga ngisha. Uri Imana y'ubutabazi, uri Imana y'imbaraga, uri Imana itegeka beka bavuga bigakomera. Senge umuntu wese wadukurikiye kuri iki kiganiro. Imbaraga zabo nizimumanukire. Kwera kwa ni kumubeho. Yakira ubudasa bwawe. Yakira ubushobozi bwawe umwiyereke birenze uburyo wamwiyeretse abone ukuboko kwawe ndetse n'imbaraga zawe kwera kwawe kumwe kudahindagurika ni gukomeze kumukoreho ngo ukomeze wiyeshe icyubahiro wigaragaze muri byose
umugisha wawe no gukora kwawe ukomeze kuba kuri bo ndetse n'utarakwakira nawe agira inzara n'inyota no kukwakira ubwo turi bubane muri iki gitondo baze kuza kubona kwera kwawe ndetse n'imbaraga zawe ni mu izina rya Yesu amen. Yesu abaho umugisha naha mu gitondo yari Reverend Pastor Ernest Nyirindekwe. Shalom, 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 shalom. Yes, abaho umugisha.